tugende. Bakunzi ba televiziyo inkuru turabashuhuje mwaramutse neza dukomeje kubasuhuza kandi tubakira muri izi gahunda zacu z'amakuru atandukanye tugenda tubagezaho cyane cyane amakuru abashyushye mu iyobokamana mu buzima muri rusange mu mibereho y'abaturage cyangwa se imibereho y'abantu muri rusange turabashuhuje rero ni karibo twababwiye ko turi buze kubagezaho amakuru atandukanye amakuru y'ubusesenguzi amakuru yo kuganira cyane cyane ku makuru ariho agezweho tukaba tubahamagarira rero kugira ngo abashaka kuza guhamagara abashaka kuza gutelefona ni 07 08 45 96 32 waza kuza guhamagara ugatanga nawe igitekerezo nta bindi tujye kuganiraho rero urebye ni inkuru nyamukuru ebyiri hano uko mutubona hano muri studio hamwe n'uyu munyamakuru uraza kubibwira ibyo tugiye kuganira cyane cyane n'urupfu rwa president wa Tanzania John Pombe Magufuli akaba yitabye imana kuri uyu mugoroba ejo hashize rero akaba ari inkuru tugiye kuganiraho ahanga haturaza kuganira ni muntu ki ubundi yakoze ibiki umubano wa Tanzania n'u Rwanda ese ni ruhe rwibutso asigiye abanyarwanda hanyuma nibirangira turaza nanone kuza kuganira ku mpinduka ziri guteganywa muri ADEPR bigaragara ko ADEPR hari impinduka iri kugenda iteganya zitandukanye mu buryo bwo kugira ngo itorero itorero ubwaryo rije ku murongo ndabona ko mwatangiye gutanga ibitekerezo hanyuma murakomeza muze kutwunganira turaza kubibona muraza kutubwira ese koko Magufuli yaba yazize iki yaba koko no mutima cyangwa niki turaza gukomeza tugenda tubiganiraho tuza no kuganira kuri izo mpinduka zirimo zikorwa muri ADEPR cyane cyane ibintu bijyanye no kuba amaparuwasi twari tuzi muri ADEPR agiye kugabanuka agiye kuba mbakeya turaza kureba nabyo uko byagiye biza uko zagiye zishyirwaho paruwasi uko zagiye ziyongera n'ibindi turebe ese izo mpinduka ni ngombwa izo mpinduka zirakenewe turabakiriye rero abadukurikiye haba kuri YouTube no kuri Facebook y'Impuhwe TV kuri group ya Impuhwe TV kuri Facebook aho muraza kureba noneho ibintu bitandukanye n'amakuru atandukanye turaza kwakira ibitekerezo rero kuri ra telefone mugenda mubona kuri screen aho muraduha ibitekerezo bitandukanye reka nakire mugenzi wanjye turi kumwe hano hanyuma nawe abibwire ese ninde wicaye ahangaha natwibwire hanyuma mumumenye ni amazina ye hanyuma n'icyo akora Rakoze cyane Seren nanjye nitwa Jean de Dieu ntabareshya ndo umunyamakuru birumvikana tugiye gufatanya rero kubagezaho amwe mu makuru agenda avugwa hirya no hino nkuko warumaze kubigarukaho turahera muri Tanzania ni kuri president John Pombe Magufuli wamaze kwitaba imana yasezeye kuri isi y'abazima niko dukunda kubivuga turaza no kwerekeza muri ADEPR naho impinduka ziri kugenda zikorwa nyuma yo kugaba yo gushyiraho indembo n'amaparuwasi ari kugenda agabanyuka mu buryo bisa nkaho ari ukoroheza imirimo ndetse no kugira ngo ubuyobozi navuga ngo ubuyobozi bwa ADEPR burusheho kugenda bukurikirana ibikorwa by'itorero bya buri munsi Murakoze cyane ntabareshya reka nguhe umwanya ukomeze utubwira wakoze ubushakashatsi butandukanye kuri John Pombe Magufuli wari president wa Tanzania ese watubwira ibyo washakashatse kugira ngo abadukurikiranye bamenye ni ibiki ni muntu ki bigenze gute yabaye hwate yabanyante n'abantu ubundi yakwibukirwa kuki ariko mbere y'uko ukomeza
reka dufate amasegonda tumwibuke nk'umuntu wa president, tumwibuke dutuze, tumwibuke nk'umuntu watuvuyemo, natwe ubwacu tumuhe icyubahiro. Murakoze cyane, reka nguhe umwanya rero utubwire ibyo washakashatse kuri Pompe John Magufuli, perezida wa Tanzania witabye Imana. Ngira ngo nkuko bikomeje kugenda bivugwa hirya no hino, perezida John Pombe Magufuli wa uyoboye Tanzania mu gihe cy'imyaka 5 n'iminsi igera muri 152 yose yamaze kuba atabaruka, yavuye muri isi y'abazima. Yazize iki rero nkuko bigaragara mu itangazo rya Tanzania, aho bagaragaje ko John Pombe Magufuli yazize indwara y'umutima. Ni indwara yaramaranye imyaka igera kuri 10. Hari benshi bibazaga ese nyuma yo kubura mu ruhame kwa perezida John Pombe Magufuli ntabwo yaba yaranduye COVID-19, cyane ko n'umwe mu baperezida bakunze kugaragara bahakana ko iyi ndwara itigeze igera mu gihugu cye, ndetse yewe agenda anahamagarira abaturage ba Tanzania kutita kuri iyo ndwara. Nubwo mu minsi yashize yaje kugaragara hari mu masengesho bari bateguye muri Tanzania, amasengesho y'iminsi 3, aza guhamagarira rero abanyatanzania ko baza kwambara agapfukamunwa, aho yagaragazaga ko n'ubundi kwambara agapfukamunwa ari bimwe mu kwirinda indwara zitandukanye zandura. Ntabwo yashimangiraga cyane ko ari COVID-19 cyangwa se coronavirus, ahubwo yashimangiraga ko ari mu buryo bwo kwirinda, ndetse yaje no gusaba ko hajyaho gahunda yo gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune. Rero perezida John Pombe Magufuli akaba yazize indwara y'umutima nkuko itangazo nyine ryabigaragaje, ndetse yewe n'abaganga babigaragaje. Yaramaze hafi icyumweru mu bitaro hariya mu mujyi wa Dar es Salaam, ni ibitaro bya Jakaya Kikwete Kadrial Institute. Yaramaze akurikiranwa n'ubuzima yari arimo butameze neza. Ubwo rero vice president yatangazaga iby'inkuru kuri televiziyo y'igihugu byaramarira gusa, yavugaga ko n'ubuzima John Pombe Magufuli yanyuzemo muri iki gihe cy'ibyumweru bigera muri 2023 atarakigaragara mu ruhame, n'ubuzima bwamugoye cyane. Yavuze ko ari ubuzima bwamushaririye, n'ubuzima yahuyemo n'ibibazo bikomeye. Abanyatanzania umuntu yavuga ko babuze intwari. Okay, murakoze cyane. Hano rero nkuko wari ubivuzeho ahangaha ku kwezi ndabona banditse inkuru ifite umutwe uvuga ngo Perezida Magufuli yapfuye bishimangira ikinyoma cya leta ya Tanzania imaze igihe yihagararaho. Iyi nkuru, iyi titre urayivugaho iki ngo Perezida Magufuli yapfuye ngo bishimangira ikinyoma cya leta ya Tanzania imaze igihe yihagararaho? Leta yihagararaho gute? Bimeze gute? Byagenze gute? Impamvu bavuga ibingibi ndetse n'impamvu y'iyo titre nkuko namaze kubigarukaho, harashize ibyumweru 3 abanyatanzania bibaza ese perezida ari he, kuko ntabwo yaraherutse kugaragara mu ruhame. Bamwe bagiye mu badavuga rumwe n'ubutegetsi bagiye bagaragaza ko perezida ashobora kuba yarapfuye, bavuga bati arwaye COVID, ariko leta ya Tanzania yagiye ibihakanira kure binyuze mu buryo butandukanye, yifashishije amateleviziyo, yifashishije imbuga nkoranyambaga nko kuri Twitter. Abayobozi batandukanye muri Tanzania bagiye bagaragaza ko John Pombe Magufuli ahari ndetse ari muzima, bakunze kugaragaza ko ari muzima, ahubwo ari ikibazo cy'uko ahugiye mu kazi kenshi, ntabwo batinye kuvuga ko afite amadosiye menshi ari gusinyaho, ari byo bintu biri gutuma atagaragara mu ruhame. Ntekereza ko rero kuba batangaje inkuru y'urupfu rwe mu by'ukuri ku mugoroba w'ejo, niyo mpamvu bavuga bati ikinyoma cyashize kijya hagaragara. Nkeka ko ariko nk'igihugu n'ubundi perezida yarwaye, minisitiri cyangwa se vice perezida atajya hanze ngo usange ari kugenda atangaza ngo ararembye,
ndumva ibyo ngibyo bitaba ari indangagaciro n'ubundi. Biragoye, biragoye kuko harimo ikintu cyo kuba wayiba ukuye abantu umutima. Burya hari abantu bashobora kumva ngo perezida ameze nabi, bigatuma bagira ubwoba bakavuga ati birarangiye. Hari n'abantu bashobora kumva ko perezida ameze nabi bakaba babona umwanya wo kongera guteza imivurungano mu gihugu, umutekano muke, bakurikiranye ko perezida ntabwo ahari, ntabwo ameze neza, bikajyana nibyo bihe bitari byiza, ugasanga rero imivurungano irabaye. Niyo mpamvu rimwe na rimwe usanga ibihugu byinshi ntabwo bihita bigaragaza ubuzima bw'abaperezida cyangwa se ubuzima bw'abayobozi, ntabwo ari muri Afurika gusa, n'ahandi tujya tuyibona. Iyo umuperezida atameze neza bisaba ko abaturage baza gusa kuzabavuga bati ese perezida ko amaze igihe tutamubona, amaze igihe tutamwumva, ubuzima bwe buhagaze bute, bikaba ngombwa ko guverinoma itangaza ubuzima bwa perezida. Ugendeye no ku bushakashatsi wadushakiye mu binyamakuru bitandukanye, ninde usimbura Magufuli? Ugomba gusimbura Magufuli rero arateganyijwe kuko itegeko rya Tanzania ribiteganya. Itegeko nshinga rya Tanzania mu ngingo yaryo ya 37 rivuga ko mu gihe perezida wa Repubulika yaramuka adahari kubw'impamvu z'urupfu, uburwayi se butuma atabasha gukomeza inshingano ze yatorewe, agomba gusimburwa na vice perezida kugira ngo akomeze aragire ya manda perezida yarasigaje. Nabibutsa ko perezida Pombe Magufuli nibwo yari agitorerwa manda ya kabiri, yaramaze amezi 5 gusa kuri iyi manda, yagombaga kuzarangira muri 2025. Bivuze ko rero Samia Suluhu Hassan ni wari vice president, n'umugore w'imyaka 61 niwe uraza gusimbura perezida John Pombe Magufuli. Ibi nabyo ni indi nkuru. Umugore agiye kuyobora igihugu cya Tanzania ku nshuro ya mbere mu baperezida batandatu bamaze kuyobora Tanzania kuva yabona ubwigenge, ndetse yewe no muri East Africa, muri Afrika y'Uburasirazuba ni perezida wa mbere w'umugore ugiye kubaho. Bivuze ko nayo ni indi nkuru. Ibi ngibi rero nanone biraza gukurikirwa n'iki mu gihe yaramuka naramuka arahiye, baraza gushyiraho gahunda yo gutora n'ubundi yo kuganira. Araza kuba aganira n'ubundi na n'ishyaka riri ku butegetsi cama mapinduzi, ubona ko n'ishyaka ryafashe gahunda yo kuyobora igihugu. N'ujya kureba mu baperezida batandatu bamaze kuyobora Tanzania, bose baturuka muri iryo shyaka, ndetse n'uyu mudamu nawe niho aturuka. Rero kuba noneho ari naho aturuka muri ikirwa cya Zanzibar, burya bagira amategeko. Iyo uturuka mu kigwa cya Zanzibar, vice president agomba kuba aturuka muri Tanzania isanzwe atari mu kigwa. Bivuze ko vice president hamwe n'ishyaka rya cama mapinduzi baraza kureba umuntu ukomoka muri Tanzania isanzwe atari muri Zanzibar. Yego, murakoze cyane. Hanyuma rero reka dukomeze amakuru yacu kuri John Pombe Magufuli, president nyakwigendera, president wa Tanzania. Tuze kureba ubundi uyu mugabo yari muntu ki dukurikije imibereho yavutse ryari, yari muntu ki mu busanzwe mu buzima bwe, mu myemerere. Nk'ikinyamakuru dukunda kuvuga cyane inkuru z'iyobokamana, uyu John Pombe Magufuli ubundi ubusanzwe yari muntu ki mu bushakashatsi mwadukoreye? John Pombe Magufuli ni umuperezida udasanzwe. Perezida udasanzwe mu myaka 61 yari afite, yagiye agaragara mu bikorwa bitandukanye cyane cyane birimo ibyo gusenga cyane. Perezida wizeraga Imana, ndetse yewe akizera n'ubushobozi bw'Abanyafurika, akizera ubushobozi bw'Abanyafurika. Yumvaga ko buri kimwe cyose wakenera kugeraho wakigeraho, ari nayo mpamvu uraza gusanga ni inkuru yababaje cyane Abanyatanzania kuko babuze umuntu nyuma ya Julius Nyerere mwarimu bari bafataga nk'icyitegererezo, ndetse n'uyu munsi aracyafatwa nk'intwari ya Afurika. Bari bavuga bati rero John Pombe Magufuli ashobora kuza agakomereza aho mwarimu yaragereje, ndetse n'aba perezida bamubanjirije barimo bamukapa, barimo nyine mwarimu Julius Nyerere, ndetse n'abandi bagera muri 5 muri 4 babanje. Wabonaga ko Perezida John Pombe Magufuli ni umwe mu baperezida ba Afurika, mu bihugu bya Afurika bizeraga Imana by'umwihariko, kuko amasengesho menshi yagiye agaragara. Hari n'inkuru ze zagiye zitambuka avuga ati naho napfa, bavugaga kubijyanye na COVID-19, avuga ati ndabizi neza ko n'ubundi tuzapfa, ntabwo tuzapfa kuko twishwe na COVID. Ati mu gihe na COVID itakwica na malaria yakwica, ariko ikiruta byose mureke tube imbere y'Imana kugira ngo tuyiragize ituyobore.
Nukuri ikintu tutazamwibagirirwaho nuko muri iki gihe cyo kwirinda corona se cyangwa cya covid cya lockdown yagiye agaragaza kwizera imana gukomeye cyane nge namwigiye ibintu byinshi kwizera imana no gukomera mu bihe bitoroshye ahantu yageragezaga rwose kuba nk'umuntu ugaragaza ukuri nk'umuntu wizera nk'umuntu udabasha kuba ahungabanywa n'ibintu ibyo aribyo byose kandi agakomeza abanyatanzania ku buryo yabashije kuyobora igihugu atari mu bwoba ahubwo avuga ati njyewe nizeye imana kandi ntekereza ko nibyo yavugaga kuko nibyo none se wundi koko abantu tweze ntituzapfa twese tuzapfa ibyo yavugaga ku ruhande rumwe n'ukuri gusa ntabwo twavuga ko no kwirinda bitari bikenewe ntabwo twavuga ko no kwirinda bitari bikenewe ariko nibyo kuko Perezida John Paul Magufuli yagiye avuga ati mu gihe abandi bari gufunga insengero wiravuga ati mufungure insengero ubabaye ahungire mu rusengero asenge yiragize imana ni umuntu rero wagaragaye mu bikorwa bisa nkaho bitandukanye cyane nibyo abandi ndetse yewe nibyo abandi ba president gusenga kurya ibigori gusangira na gusabana n'abaturage babonaga ko ni ibintu yishimira cyane byatumye bana mu bamuhakazina ngo ni bulldozer ni kuvuga umuntu ubana cyane na societe bamugiranyaga n'ibimashini bira bikunda gukoreshwa cyangwa bifashishwa cyane mu bikorwa bitandukanye Perezida John Paul Magufuli rero abanyatanzania baravuga bati tubuze perezida wabanaga n'abantu yego murakoze cyane reka nanye ngira ibyo navuga na shakashatse ku bintu bijyanye n'umubano we n'u Rwanda bigaragara ko mu gihe Magufuli yayoboye Tanzania ibibazo intambara kwirukana abanyarwanda kumenesha abanyarwanda umutekano muke hagati y'ibihugu byombi umubano wagenze neza cyane ku buryo bufatika ku buryo wabonaga ko we rwose yitabira umubano mwiza yari umuntu ubanye neza n'Imana ariko akongera akabana n'abantu n'ibihugu byegeranye nta ntambara twumva Tanzania yagiranye n'ubuga nde nta ntambara twumva Tanzania yagiranye na Kongo n'u Rwanda mbese kwa kundi murabizi hari munzi nyinshi z'abanyarwanda muzikuntu birukanwe ku muyobozi wamubangirije ariko we ku buyobozi bwe no muyobozi wayoboye neza ayobora mu buryo bw'amahoro kandi agaragaza ko yizera Imana ikindi nuko yarafite gahunda yarafatanyije n'u Rwanda yo kubaka gari ya moshi yari ayishyigikiye mu buryo buhambaye ndetse akaba ari nawe waje mu muhango yafunguye ikiraro cya Rusumo ikiraro mpuzamahanga cya Rusumo aricyo one stop border post icyo ngicyo ni ikiraro mpuzamahanga yagaragaye afungura kandi ni ibintu byiza cyane yakoze bigaragaza ko Magufuli yari umuntu ubana n'abantu bose amahoro yego ne twavuga ko ari ijana ku ijana ariko biragaragara ko yagerageje kubana n'igihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'ibindi bihugu by'ibituranye ntago twavuga ko byabaye neza ijana ku ijana ariko by'umwihariko ku Banyarwanda warubikomojeho Benjamin Mukapa ni we watangije inkundura yo gukimbiza Abanyarwanda baba muri Tanzania bamwe bagiye bavayo basisa ibyabo hari imitungo bari bafite hari iki bavayo bakimbijwe mu by'ukuri ariko kuvaho muri 2015 ubwo John Paul Magufuli yaramaze kujya ku buyobozi yatangiye umubano mwiza n'igihugu cy'u Rwanda mu by'ukuri bona ko utangiye kugarura umubano cyane ko nyine ni ibihugu biri mu muri EAC mu bihugu byo bigize umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba ubona ko byemeza abanyarwanda bari muri Tanzania bari kubanirwa muri ejo bundi muri 2020 nibwo yatangaje ko hari abanyarwanda babaga muri Tanzania badafite ibyangombwa byaba iby'u Rwanda byaba n'ibya Tanzania bagiye mu gihe cy'ubukoroni muri za 30 bajyanywe no guhinga ibihingwa birimo icyayi n'ibindi icyo gihe abanyarwanda barishimye bavuze ko bati ubwo ugiye kuduhereza noneho ibyangombwa hari uburenganzira kwa twaravukijwe uburenganzira burimo nko kubura kwiga hari mu burenganzira bwo kubura uburenganzira ku mitungo yabo ubona ko ni umuntu wabanye neza n'abanyarwanda Rwanda. Ikindi wari uvuze ku kijyanye na n'umuhanda wa gari ya moshi no muhanda mu by'ukuri witezweho byinshi nubwo wenda agiye utararangira ariko imirimo yo yari yatangiye ndetse ibuye ry'ifatizo ryamaze gushyirwaho ubona ko n'umuhanda ugamije guhuza East African kugira ngo ubucuruzi bukomeze kugenda neza ndetse n'imigenderanire
turabizi twebwe Tanzania ni igihugu gifite icyambu kinini Mombasa Nairobi ubona ko Dar es Salaam bikubitana nyine na nibyo byambu navugaga bya Nairobi ndetse na Mombasa uva muri Kenya ukabona ko byibuze ku ruhande rw'u Rwanda hari byinshi tuzungukira kuri uwo muhanda wa gari ya moshi ku bukungu bwose urumva ko hari kizagabanukaho igihe cyose ngiye ikintu numushimira cyane gikomeye nubwo wenda nk'umunyamakuru ntashimira cyangwa ntagira gute ariko navuga ko umubano wa Tanzania n'u Rwanda wagenze neza ibintu by'intambara ibintu byo guhangana ntago byagaragaye nk'uko tugenda tubibona ku binyamakuru bitandukanye no mu makuru yandi atandukanye reka rero dukomeze tugende tugere muri ADEPR ADEPR inkuru zayo n'ubundi ziba zihari kuko nitoro nini rifite abanyarwanda barenga miliyoni eshatu aho bagenda bakora impinduka zitandukanye mu bintu byinshi bitandukanye twagiye dukora ubusesenguzi bwinshi kuri ADEPR ariko ntari nagira kuri ADEPR hariho ibitekerezo mbona hano abantu batanze ngo Pascal Kabuye TV Magufuli bivugwa ko yazize umutima ariko nabonye barya buruhuru tukura nibo bamuvuruga nayise nkeka kantu aha ibyo ni ibiki ngo yabonye ngo barya buruhuru tukura ngo nibo bamuvuruga ngo nahise nkeka akantu undi ati Magufuli ni hero kabisa ese yasengeraga muri hedine undi ati turabakurikije ngaho mbwira nawe kuri zi comment se hari cyo wongeraho hari uvuze ngo nabonye bari abo uruhuru tukura bwo yavugaga abazungu arashaka kubihuza no kuba nyine twavugaga duti ku ngamba zo kwirinda coronavirus yabaye nk'uregeza cyane noneho biza no kurangira yitabye imana muri ibi bihe bisa nkaho bihuriranye ariko ntabwo ari byo burya iby'abaganga bavuga kandi twabonye ni indwara yaramaranye igihe kinini imyaka 10 urwaye indwara y'umutima yarafite ni indwara ituma umutima utera cyane ku buryo isaha n'isaha ushobora gutera umuntu agahita apfa nyine birumvikana kandi noneho nk'uko vice president yabitangazaga yavuze ati yagize ububabare bukomeye cyane rero ntabwo twajya kure y'ibyo abaganga batangaza tuvuge ngo hari ikindi cyaba cyihishe inyuma keretse niba abo wowe ubitubwiye Pascal keretse niba wabuvuga ko abo buruhuru tukura uri kwita uruhuru tukura wenda hari icyo baba bavuze officially wenda bakaba bagize icyo baba batangaza ariko mu binyamakuru twagiye dusoma ntago turi kubona ko abo buruhuru tukura hari ahantu baba bafite bahurira n'icyabakishe uyu mu president John Pombe Magufuli cyane ko nanyuze mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye nka Reuters ndetse n'ibindi bagaragaza ko nawe yazize indwara y'umutima kuko nta yindi ndwara ihari mu by'ukuri nubwo bashyirama ku kantu kuvuga ngo yaregeje cyane amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ariko mu by'ukuri indwara y'umutima niyo yamuhitanye ariko nanone tuze no kwibaza mu minsi ishize president nawe muri iki gihe cy'uyu mwaka nyine wa corona president w'u Burundi nawe arapfa kandi nawe yari yaranze bino bintu apfa kandi ngo azize indwara y'umutima uyu nawe rero wari wararwanyije ibi ngibi nawe apfuye azize indwara y'umutima aho ngaho nyine ntago twavuga ijana ku ijana ko wenda tutagushyigikiye ako kantu hari simbizi uko umuntu yavuga ariko ntago twajya kure y'ibyo abaganga bavuga kuko urebye nyine abaperezida babiri bose batemeraga izi ngamba kandi bakundaga ibyo gusenga cyane bahuriye ku rupfu rwo kwicwa n'umutima aho ngaho umuntu yakwibaza ariko ntagira icyo konkriwa cyangwa se agira icyo avuga cyane ko nta suruse n'imwe dufite igaragara runaka reka dukomeze rero twinjire muri ADEPR mu makuru atandukanye turebe ADEPR irimo irakora impinduka ndetse hateganyijwe gukorwa impinduka nyinshi habaye impinduka mu minsi ishize nk'uko tubibona mu binyamakuru haba ku IMPUHWE TV haba ku rubuga rwa ADEPR mu by'ukuri muri rusange baherutse kugabanya indembo harya indembo niba warakurikiye ubu ngubu bazigabanyije gute ubu hasigaye zingahe ariko icyo nzi cyo nuko ADEPR nyine habayeho kugabanya indembo bagenda bagabanya
ziragenda ziragabanuka cyane. Ntekereza ko n'imyanya yagabanutse y'abakozi bakoranagamo. Murabitekereza gute mwebwe? Ubundi mbere na mbere indembo zijya kugabanuka habagaho ikintu bita itorero ry'uturere. Ntekereza ko ni nayo mpamvu bavuga bati indembo zaragabanutse. Ubundi mbere habaga ururembo rwabaga ari ku rwego rw'intara. Birumvikana zari indembo eshanu ariko noneho hagiye hariho n'amatorero y'uturere. Uyu munsi wa none ntabwo uburyo babigabanyije rya torero ry'akarere ryahise rivaho. Baravuga ngo akarere uturere dutatu tuzateranwa habe indembo. Ibyo byatumye indembo ziba indembo 10 zirimo ururembo rw'umujyi wa Kigali, ururembo rwa Gihundwe aho ADEPR yanatangiriye, ururembo rwa Rubavu ndetse n'indembo zirimo ururembo rw'Iburasirazuba. Ntekereza ko narwo hanaragijwe n'abantu bafite ubuhanga, bafite ubuhanga bagiye butandukanye. Hari ururembo rwa Muhoza mu majyaruguru, mu majyaruguru ni mu karere ka Musanze. Hakaza ururembo rwa Nyabisindu mu ntara y'Amajyepfo, narwo ubona ko hari ururembo nanone rwa Ngoma, ni hirya nyine mu Burasirazuba niko navugaga. Hari ururembo rwa Ngoma, hari kandi n'ururembo rwa Nyagatare, birumvikana aho ni mu Burasirazuba. N'ubundi harimo indembo ebyiri, n'ururembo rw'umujyi wa Kigali, hakaba n'ururembo rwa Huye mu ntara y'Amajyepfo, ndetse yewe nyine n'ururembo rw'umujyi wa Kigali, ariko tutibagiwe n'ururembo rwa Gicumbi. Ururembo rwa Gicumbi rugizwe n'uturere turimo Rurindo, Gicumbi, ndetse rwahawe n'umupasiteri Habyarimana Vedaste, niwe ururagijwe. Aha, urumva ko rero habayeho kugabanuka cyane. Uturere twari 30 hariho indembo 5, noneho rero byose baragenda babikusanya mu ndembo zonyine gusa zigiye zigabanyije. Uyu munsi rero hariho ibintu biri kugenda bitambuka, ariko amakuru twagiye dushakisha nuko ibyo bintu wenda bitari ofisiyere ariko inama zo zabashye, bivuga ko hari abantu bagiye batangaza ibintu byakozwe mu nama. Ururembo rw'umujyi wa Kigali rwakoze inama kuri ayo mavugurura. Bari gupropose iki kitaratangazwa na ADEPR, kuko ADEPR isigaye yarateye imbere muri communication, basigaye nabo bakoresha channel yabo ya ADEPR Rwanda bagakutanga amakuru ari ofisiyeri, ariko inama naho aya makuru yaturutse ni mu nama zagiye ziterana. Hanyuma rero inama imaze guterana mu rurembo rw'umujyi wa Kigali, abapasiteri bagenda batangarizwa impinduka zigiye gukorwa, harimo kugabanya paruwasi. Ese biri kuvugwa ko paruwasi zigiye kugabanuka gute mu mujyi wa Kigali, kuko ahandi ho ntago inama iraterana, ubwo byatangiriye mu mujyi wa Kigali? Byatangiriye mu mujyi wa Kigali, ariko bajya bavuga ngo umwe ruturutse bukurukwira hose. Bivuze ko nubwo wenda atariho ADEPR yatangira, ariko niho icyicaro giherereye. Bivuze ko nibamara kubinoza neza mu mujyi wa Kigali n'ahandi, bizaba birahita bijya ku murongo. Hari n'igihe byagiye bivugwa mu minsi yashize, n'ubundi byagendaga bikomozwa bavuga bati paruwasi bashobora kuzahuza, ni nako muri Kigali bimeze. Mu maparuwasi agera kuri 41 byari zisanzwe ziri ahangaha mu mujyi wa Kigali, ashobora kuba rero aza kugabanyuka. Muri ubu buryo hari paruwasi ya Nyarugenge, ariko nanone ika paruwasi ya kabiri ishobora guhuza Muhima cya hafi na Biryogo. Yego, iyi akaba paruwasi ya kabiri. Paruwasi ya gatatu ishobora kuba Nyakabanda, igahuzwa na Kimisagara. Urabona ko n'ubundi Nyakabanda, Kimisagara n'ubundi na ibice byegeranye, ku buryo kugira paruwasi ntabwo ari ibintu bigoye cyane. Wavuga ko n'ubundi muri Kimisagara ntekereza ko harimo imidugudu itarenze 3, gutyo kubihuza na Nyakabanda nabyo ntacyo byaba bitwaye. Hakaza Muganza, Kankuba ndetse na Rugarama, abagabo nabo baza kubahuza. Kicukiro, Gatare na Nyarurenzi nabo baza kuhuza bagirwe paruwase, ubwo no gushakamo izina ryabo. Gatenga na Nyanza, yego, na hano mu Gatenga na hano Nyanza baza kubahuza bagire paruwase imwe. Ubwo ntekereza ko paruwase ishobora kwitwa Gatenga cyangwa se Nyanza, biraterwa Gatenga. Hanyuma Igikondo na Rwampara. Rwampara ubundi yari paruwase nayo, ariko na Gikondo ari iyindi, ukabona ko bisa nkaho bitari mu muyoboro neza. Nicyo bashatse kubihuza rero kugira ngo wenda imiyorimo ijye ibasha no kugenda yoroha.
Masaka na Ruyaga nabo babahuje, Rusororo na Gasogi nige nabo bashobora kuza kwihuza nyine gutyo, Bibare ndetse na Rukurazo nabo bakabagira Paruwasi imwe, Remera na Rukiri nabo bakabahuza, Kimihurura, Rugando ndetse na Kakiro nabo bakabagira Paruwasi, Gasave na Batsinda. Ntekereza ko nubundi nka Gasave na Batsinda nabo na ubona ko nahantu hegeranye, gusa wenda igisa n'igitandukanye urya uvuye Gasave ya Batsinda hasa nk'ahari mu rugendo, hasa nk'abari mu rugendo, ariko nanone abakristo barimo nubundi no muri iyi minsi bari barafunze insengero, aho bemereye insengero, ntekereza ko abantu benshi basengeraga hari Gasave. Yego. Hanyuma Gatsata na Kanyinya, abantu bikanyinya na Gatsata bashobora kubahuza, Paruwasi ntekereza ko yakitwa Gatsata n'ubundi, Gihogo na Jabana, Gihogo na Jabana ubwo abantu bijabana, ntekereza ko nibo baba bagiye guhura n'urugendo rusa nkaho ari rurerure cyane, kuva ijabana hejuru uza Igihogo, urumva ni urugendo runini. Kinyinya, Bumbogo na Butare aba bakagirwa Paruwasi imwe, Mukuyu na Kayanga nabo bakagirwa indi Paruwasi, hanyuma indi Paruwasi ya ikaba Nyaruranga, Nyarugunga, Kanombe ndetse na Kamashashi. Ya urakoze cyane. Tugiye mu buryo bw'ubusesenguzi, ubundi busanzwe ano maparuwasi uko bagiye bayatondeka, wenda uko byagiye bivugaho mu nama nka proposal ishobora guhinduka officiere, no kuvuga ngo nubundi ziparuwasi wagenda uvuga ngo zagiye zivuka gute, dufatire nk'urugero wenda nka Kicukiro ugasanga Gatare cyangwa se n'ahandi ugasanga Paruwasi ni nyinshi, uko paruwasi ziba nyinshi ugasanga ni nako zitwara n'abakozi benshi. Ikintu cyagiye kibaho muri ADEPR, abantu benshi bagiye bakomeza gutanga ibitekerezo, baba n'abanyamakuru nkatwe abanyamakuru n'abandi batandukanye bagiye bahirimbanira ko habaho impinduka. Ikintu bakomeje gushyira mu majwi nuko hari paruwasi nyinshi zagiye zishyirwaho kugira ngo abantu babone imirimo, kugira ngo abantu babone ibyo bakora. Ugasanga paruwasi ziri gushingwa bitagendeye ku guhindura abantu ubuzima bw'umuntu, atari social transformation, atari ugushaka gushyiraho paruwasi kugira ngo ivugabutumwa ryaguke, ahubwo ari ugushyiraho ibintu byo kugira ngo abantu benshi babone akazi. Itorero riragenda rihinduka ikintu cyo gushakira abantu akazi kuruta uko rijya muri misiyo yaryo yivugabutumwa. Ugasanga ari naho ahandi amakimbirane menshi muri ADEPR yagiye amara iminsi, aho usanga abantu bari gupfa imyanya, yampinduye, yamvanya aha, yanjyanya aha, noneho hakazamo na cya kibazo cy'amaturo. Amaturo aho wasangaga muri management y'amaturo cyangwa se y'umutungo wa ADEPR ugasanga nka 70 wenda ku ijana yose ari kujya mu mishahara y'abakozi b'amaparuwasi. Aho ngaho ukibaza ngo ese koko biramutse bibaye izi paruwasi wenda duhereye mu mujyi wa Kigali, ngira ngo mu gihugu cyose zigera nko muri 400, noneho izo mu mujyi wa Kigali 41 bakazigabanya zigasigara ari izi ngizi ngira ngo ni 18, ese ntihaba habayeho kugabanya ya mafaranga bikazagaruka noneho bikajya mu buryo bwo kubaka umudugudu, bikajya mu buryo bwo kubaka noneho imikorere ikomeye y'imidugudu, aho kugira ngo amafaranga menshi ajya agera. Kuko urumva niba bije yose ya ADEPR 72 cyangwa se 70% yajyaga mu guhemba abakozi b'amaparuwasi, nibagende bakagabanyamo byibura 1/3 na bije bagabanutsemo 1/3, sinzi uko ubyumva wowe. Ubundi urabizi neza kuri paruwasi haba hari umushumba, haba hari pasteri, haba hari umuyobozi w'umudugudu n'ubundi, kuko haba hari n'umudugudu pasteri utarimo benshi, haba hari abakozi benshi, kandi abo bose ni abakozi bahembwa kuri ya mafaranga y'amaturo. Abantu bakunda kubyibazaho ariko niho ava, kuko nta kindi itorero riba rifite rikuraho, rikura muri ya mafaranga y'amaturo. Bivuze ko rero kugabanya aba bantu muri ubu buryo nk'uko twagiye tubibona biraza kugabanya mbere na mbere umubare w'abakozi. Umubare w'abakozi nugabanuka, n'icyatangwaga nacyo kiraza kugabanuka. Ndavuga ya mafaranga yatangwaga mu mishahara y'abakozi araza kugabanuka, abe yakagura itorero mu buryo bunyuranye. Hari abakunze kwibaza bavuga bati ese nka ADEPR ko ari itorero rimaze imyaka itari mike mu Rwanda, ibikorwa by'iterambere ushobora kujya ukabibura, ariko
amashuri ibitaro bigiye bihari ariko ubusanga nyine ntabwo bihagije mu rwego rw'idini nka ADEPR nk'itoro ADEPR rwakabaye rugeraho nk'andi madini tugenda tubona hirya no hino yubaka ibikorwa bigiye bitandukanye rimwe na rimwe tukabona tuvuga ko nk'ubu ADEPR yananiwe no kuba yashaka icyangombwa cya FATEC rirashuri rya teoloji mu gihe ejo bari twabonye ko abangirikane bamaze tayari boho ishuri ryabo rya yamaze kwemerwa kaminuza ya teoloji yamaze kwemerwa yatangiye ugiye hari yiremera ukareba ibizu bihuzuye hari ku muhanda ukareba ukuntu itorero angirikane riri kugenda ritera imbere wabona ko muri ADEPR hari harimo ikibazo cy'imikoreshereze y'amafaranga nkaba ntekereza ko izi mpinduka zishobora kugira umumaro wari ugikomeza wenda kusesengura yego nibyo navugaga no kwirefera kuri ayo madini yandi burya biba ari byiza kuko na madini ntekereza ko nka Anglican ndetse n'idini ya Katolike akiriza Katolika na madini ayobowe mu buryo busa nk'ubwihariye ku kijyanye n'iterambere ry'amadini cyangwa z'amatorero yabo ubona ko ni ikintu bashyira imbere cyane ku kijyanye n'imicungire y'amafaranga umutungo wabo nabyo barabikurikirana cyane kugeza ubwo ifaranga ryabo rigomba kujya mu kintu kibyara umusaruro niyo mpamvu nubona bafunguye ishuri nkaririya ryo kwigisha abantu ibya teolojia ADEPR itarabigeraho kandi yarabitekereje kuva kera uraza gusanga nyine habayemo ikibazo mu bijyanye n'imiyobore ndetse n'imikoreshereze y'ayo mafaranga uyu munsi ADEPR navuga ko iri kugenda itera imbere nuza kubireba uraza kureba uburyo bari guno no gukoresha ikoranabuhanga mu buryo bwo kugera ku bayoboke babo uraza gusanga radio yabo Life Radio nayo iri gukoreshwa cyane noneho kugeza ubwo ibikorwa byinshi bya ADEPR biri kunyuramo bifashishije kuri iyi radio cyane ko muri iyi minsi nyine amatorero menshi hafunze bitewe n'ingamba zitandukanye zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ni ibintu bishobora kuza gutuma byibuze itorero ADEPR ryongera kugira umurongo uhamye ubutumwa ndetse bukarushaho kugenda neza kugira ngo abantu bakomeze kwamara nk'ibyo ugeze ubikomoza uravuga uti hari wabonaga bigamije kugira abakozi benshi ariko ntibigamije guhindura abantu ku nzira yo kwizera ugasanga nyine kuba dufite paruwasi ahangaha kuba dufite indi hariya twongereye umubare w'abakristo haraho nigeze mbibona bavuga bati kugira ngo paruwasi nuko ifite umubare w'abakristo wenda 100 nigira 50 ntago izaba paruwasi ndetse bagaharanira cyane kumenya kugira babandi babatijwe ntibaharanire kureba niba ese barya babatijwe bakijijwe ubuzima bwabo twabakurikirana bute ntekereza ko rero bishobora kuza none gutanga byibuze umusanzu ukomeye mu kubaka agakiza ndetse no kwizera gukomeye mu banyarwanda ntitwibagirwe ko nyine muri uko gushyiraho amaparuwasi inshuro nyinshi wasangaga ariho hazamo ya makimbirane ikene wabo njyewe ndashaka munshyiraha njyewe yanyemuye ari naho muri ino myaka amaparuwasi abaye menshi bagenda bayakreya ndibuka n'umudugudu umwe aho nsengera cyangwa se nasengeraga bigeze bashaka naho kugira paruwasi ariko tukareba tujya kuvuna kugira ngo tubone imidugudu yo kugira ngo baduhe paruwasi ubwo urumva uko tugize paruwasi niko abakozi bari bwiyongera ariko ivuga butumwa usanga nyine byabaga ari ikibazo kuko amaturo wasangaga abantu bavuga ngo ni gute dutura amafaranga yose tugasigarana 5% andi yose 95% akazamuka hejuru kandi ntitubone icyo ari gukora nibyo bintu byagiye biba muri ADEPR ariko dutekereza ko impinduka ziragenda zigira umumaro kandi zikagenda zifasha abantu mu buryo butandukanye hanyuma rero ndagira ngo ngerageze kureba abantu bamwe bashobora gutanga igitekerezo kuri ibi ngibi tuganiriye hanyuma baduhe igitekerezo abo dufatisha mu gihe nawe ushobora kuduha igitekerezo ndabona abantu bamwe hari uwavuze uwitwa Rukundo François ati kuki abubaha Imana bari kurengana ubwo no gupfa simbizi aho yavugaga kuri Perezida John Pombe Magufuli ndetse na Perezida w'Uburundi wari Perezida w'Uburundi inkuru nziza Pardo gato Adrian uraho yego amakuru yawe makuru ni meza turi mu kiganiro ku Impuhwe TV yego
turi kuganira kuri izi mpinduka ziri guteganywa muri ADEPR cyane cyane mu rurembo rw'umujyi wa Kigali aho paruwasi ziri kugenda zigabanywa bagiye kuzikura kuri 41 bakazigeza kuri 18 cyangwa se wenda kuko ari ibitekerezo bikiri kuri viewinga bikiri gusubirwamo bikeneye kwemezwa zishobora wenda kuzongerwa cyangwa zikarushaho kugabanywa wowe urabitekereza wute nk'umuntu tuzi ukunda gukurikirana ibintu bya ADEPR kandi wagize uruhare kugira ngo impinduka zize twakunze gukubona ku IMPUHWE TV tanga ibitekerezo tumutunga urakoreshwa nabi ibintu ni habe w'impinduka ADEPR hinduke tubone impinduka bigere ku baturage uyu munsi urabivuga wiki urabishyigikiye cyangwa ntago bishyigikiye ahubwo nuko numvise uvuga ko biri gukorerwa mu mujyi wa Kigali gusa kandi ku gite cyanjye numva ahubwo byakwira igihugu cyose kubera yuko nkunda kubivuga ngo itorero ryacu igeze aho Imana irikoramo ibintu bikomeye ikavanamo abajura n'amabande n'amatsarigoma yaryinjiyemo nk'uko bwa buhanuzi bwari ziki bwavuze Imana igomba gukorera urutoki rwayo numva njyewe buri buhanuzi bwari ziki ndacajyana nabwo buhanuzi bwari ziki bwavugaga iki ntago nabukurikiye ndaravugaga ngo Imana iraje iraje ije gukorera umurima wayo ije gukorera urutoki gitorera ADEPR ryabaye gitangarizwa ngariko iraje kandi nyuma y'ibi buri gihe kuba itorero rikomeye kandi rizifuzwa n'abantu benshi none rero impamvu nkubwira ko ibi bintu mbishyigikiye ahubwo niba ari byo kuko babyihutisha nuko ntago subabajwe n'abantu bari bafite akazi bagiye kubura akazi mu buryo butandukanye sinzi niba wakurikiye IMPUHWE TV wenda uko twabivugaga ariko hari abantu benshi ibyo ari byo byose muri izi paruwasi bari bafite akazi wibwe ko n'abagabo n'abapapa bafite abagore bafite n'abana icyo gihe abo bose baraba bagiye kuba bashomera oya buriya abantu ukuntu babyumva ntabwo ari byo icya mbere manzu usobanukirwe ngo pasiteri ajya kuba pasiteri yarahiye ngo ice ugomba kumanza wasobanukirwa uti ajya kuba pasiteri yarahiye ngo ice yarahiye ko agiye gukorera ubuntu ko atagiye kugamiza inyungu ko azatumwa hose azajyayo kandi kazubaha abamubanjirije none rero ibiri gukorwa nibyo barahiriye nta mupasitori uzirukanwa nta mwari muzirukanwa nta mukuru w'itorero uzirukanwa mu itorero ikintu umuntu agomba kumenya agomba kumenya ko azakomezanya ubukirisitu bwe kuko n'abandi tutafite iyo mirimo mu idini ntabwo tubayeho nabi nawe azagenda aje gukora imirimo nkuko natwe turi kuyikora ariko noneho amakuru maze kubona ni uko itorero rya ADEPR ni rigari ari abo bashumba ari abo bakuru b'itorero ntabwo bazanyagwa imirimo bazaguma kugira imirimo mu itorero cyane ko guhuza paruwasi ntago ari ukuvuga ngo abashumba barabirukanye ahubwo abashumba none se sere nk'umushumba wa paruwasi z'iwacu muri Burera yahembwaga 80 naba umuyobozi w'umudugudu akaguma guhembwa 80 hari igihombo araba agizemo icyo gihe impinduka ntacyo zaba zimaze kuko impinduka zigamije kugira ngo bagabanye amafaranga menshi yagenderaga mu guhemba abakozi noneho agenda ajya ku mudugudu umudugudu utera imbere ahubwo binjire mu bikorwa by'iterambere ntekeka ko nk'uko babivuze ari impinduka zigamije ntabwo zigamije ko babakuraho ngo bakomeze bagire imishahara none
ntabwo bivuga ko barabakuraho bose ahubwo barakuramo abantu bakurikije itegeko ry'Imana urukumva ari ryarinda Imana yanyujije mu buhanuzi bwa Riziki ngamabandi n'amasarigoma n'abazura n'ibisekurume byose hanze wibuke ko mu torero ariko sereni ahoreka dukosore ntago abantu bose bazabura imirimo ari amabandi cyangwa amasarigoma cyangwa se amasekurume ariko bagomba ayo mabandi n'amasekurume agomba kuva mu murimo w'Imana akaza gusekuruma hanze kwatekereza ko abangaba bari bakeya wenda bameze gutyo ariko njyewe nibazaga cyane kubashobora kubura akazi ugasanga abana babo imiryango yabo kandi bari babeshejweho n'itorero kandi cyane ko Bibiliya inatubwira ko abatambyi bakuriye kubeshwaho n'umurimo w'ubutambyi ariko usubiza amaso inyuma ungera unsubize akije kuba umushumba na manza amenya ngo yarahiriye iki yarahiriye gukorera ubuntu ntayahiriwe wibuka ko mu baruwa nandikiye abayobozi harimo ijambo rivuga ngo ADEPR ntabwo twahindutse butike zicururizwamo imiceri n'amasukari ahubwo ADEPR ni itorero ryo gukiriramo imitima ntabwo ari ryo gupakarizamo abazanywe muri ADEPR no gupagasa ubwo rupakazo rwabo rwarangiye kuko hari igihe uza gupagasa ibugande ukagwayo cyangwa ugataha amahoro ubwo rero urupagaso ruragiriraho umwaku arihangana none se nk'ubu sere reka nk'uhe urugero abashumba bo muri ADEPR mama Paruwasi hari harivanzemo ibisekurume abo twitaga impfizi z'imirenge ibyo ni ibiki mbese ntago ndi kumenya ibyo uri kuvuga n'abashumba b'indaya n'abasambanyi ngo nshatse kukubwira nk'uwo urugero ntawamenye mu itorero ry'akarere rya Musanze oya wivuga amazina hano nyine ariko menya ko mu itorero ry'akarere rya Musanze harimo umushumba wasize porono kuri sitati ye agiye gukura maribesha asiga telefoni ku meza umwana barambitseho bya bintu yafotora ari gusambana wiki iyo nkuru ntawayimenye nayo namenye ese umushumba Paruwasi none se abakiri mu mirimo se abakirisitu barumiwe byageze no ku muvugizi ntaho bitageze ariko nyine ariko ushaka gusanga n'umwana wabishyizemo kuba porono ya pastoro kuba telefone ya pastoro hajyaho porono kuri sitati bishobora kuba n'ibihimbano hari n'abantu babihimba bakabimenya ntabwo ari porono ifoto bagakora ibiki wumva ntabwo ari porono amakuru avuga ko we ngo yagiye uwo mushumba yagiye gusambana ari kuri kamera arangije abigumisha muri telefoni reka tugaruke ku ngingo yayo ubwo rero ibyo nibyo iyo ngingo nayo iri kurebana n'ibyo itorero rya ADEPR bagomba kurobanuramo abinjiyemo badashyitse bakamenya ngo mbese kuba umushumba wa Paruwasi ni ugufata umuntu upfuye kubaho bakamugira mushumba cyangwa ni ukumanza bareba ko yuzuza ibisabwa reka noneho nkubaze nk'umuntu wandikiye perezida wa repubulika usaba ko ubuyobozi buhinduka usaba ko impinduka zihinduka ubu ngubu unyuzwe n'ibiri gukorwa cyangwa se hari ibitakunyuze nk'uko hari abandi batanga ibiganiro bavuga ati twe ntitunyuzwe ibyakozwe ntabwo bitunyuzwe ubu noneho ibiri kubera muri ADEPR birakunyuze ADEPR ifite miliyoni zigera kuri eshatu z'abakirisitu abo bitanyuze reka dufate ngo ni abantu 450 bo muri kwita baba ari abashumba n'abuturere 30 none weho miliyoni 3 ibintu bije kurengera abantu benshi bije kurengera miliyoni 3 kubera iki weho wakumva ko abo bantu 400 ari bugire imbabazi gusa
utagira imbabazi miliyoni 3 zari zarazahajwe n'imiyoborere mibi yo mu torero ubwo wewe urukumva serene nje najana nawe nakubajije nyine uranyuzwe ubaho ndi dikuzuzwa murukuzuzwa noneho ntabwo uzongera kwandikira perezida wa repubulika naba ndi kumwandikira iki kandi narashubijwe rega nashubijwe kare wewe ufata ngo nashubijwe kare serene itoro ryacu ubusuru reba serene maruzi ngo ko ari ahantu njyewe umuntu wo mu mutara yamamagaye ejo bundi arambwira ngo mu mutari wabo ngo ubushumba bwago ngo bwagurwaga miliyoni ku buryo ushobora yo kuva muri Sodomo wari umaze imyaka usambanirayo ukaza ukagura ubushumba ubwo wazayobora abanyarwanda ukabagezahe rero njye nshimiye ibintu biri gukorwa ndabishimiye kandi aba bayobozi bacu bari gukora ibintu batarobanuye batazanye mikene waba batazanyemo mu nyongere batazanye mu nyumvishirize tumurwanye tumukubite ahubwo bari gukoreshwa n'umwuka wera ahubwo se rero numva nawe cyo gusaba nk'ikinyamakuru nka televiziyo imuwe ndagushimiye ko uba utanga umusanzu wo kuvuga ku itoro rya ADEPR ariko kandi aho barivugiye nabi baritebya igihe kirageze ngo televiziyo imuwe nayo ijira ivuga ibyiza by'itoro ahubwo wowe televiziyo imuwe uje urazi rusizi uje ku gikongoro ufotore insengero nziza ziriyo umenyesha abanyarwanda uti ADEPR rusizi ifite ibi n'ibi iri kuzamuka dushaka ko itorero rya ADEPR induru zihagarara bazazanye induru tuzaza turaja kwa perezida tubamagane ubwo kuko abafitemo agatoki bamenyeye kutwiba bo barakomeza gusakuza ariko dufite ubuyobozi buzi kureba kure nese birakaramuka yahoragara benshi iyo ntamutahura ubu kurageze hari kuvuga ubu kuratamaze kuvuga uracamwumva urakoze cyane reka tukureke dukomeze ikiganiro hanyuma se twavuze no ku nkuru ya perezida wa Tanzania John Pombe Magufuli witabye Imana weho uramuvugaho iki wamubona gute Pombe Magufuli n'ubundi mu myaka ishize yahoraga araje kwigisha ahantu henshi mu birori yagiyemo yakundaga gushyira Imana imbere ndetse akavuga n'ibyo gupfa wagira ngo yari yizeye ko ari hafi gupfa yahoraga araje ahantu kumva ari kubivuga mbese wagira yari afite ikibazo hari iyo ndwara y'umutima wagira n'ubundi ngo yari ayimaranye igihe kinini ko ahantu hose yageraga wumvaga ari kubivuga yari umuyobozi mwiza ukunda abaturage kandi nubwo bamwe bari kuvuga ngo ni korona yamwishe abari kubivuga bakavuga ngo yanze kubahiriza amabwiriza ya korona n'ibiki abo bo ntabwo ndi guhuza nabo kuko umuntu wese apfaga rwageze niba itariki yari yageze ejo nta nubwo korona itaba iriho yari arapfa ikintu nasaba ni uko abantu bubahiriza amabwiriza yo kwirinda korona virusi ni icyorezo kibi kandi gikomeye ariko be guca imanza ngo bavuge ngo ikimwishe ngo ni korona aca arega buriya serena abantu bafite uburwayi bwinshi butandukanye ubu nawe hari ubwo ufite abantu batazi n'undi arabufite rero kuvuga ngo ni korona ngo yarayikerenkeje ntabwo ndi kumvikana nabo gusa yarayikerenkeje kuko no mu byatumye ikwira mu Rwanda na Tanzania irimo ariko ntabwo twavuga ngo kubari imwise ngo none se ubu yarazarenze itariki Imana yamugeneye nyine ibyo byo kurenza itariki nawe ubwo yarabyivugiye
yavuze ngo nyine n'ubundi tuzapfa wakwicwa na corona wakwicwa n'ibitari corona ndagira ngo noneho wowe nyine tubwire mu buzima busanzwe yari umuntu usenga yari umuntu ukijijwe siko wowe wabibonaga yari umuntu usenga kandi yari umuntu ukijijwe ariko nje nakongeraho ko gukizwa ari ku mutima hari abandigaragariza inyuma ko bakijijwe hari abajura ari abasambanya rinda ari abandi ubwo se urumva umuntu nka perezida yajya kwiyoberanya kugira ngo yunguke iki kuko aba afite ibintu byose ubwo se wagize ngo kwirigura ivuga ko uri umukiranutsi niko gukizwa ntabwo ariko gukizwa ahubwo buri wese acunga izamu rye Magufuli yagiye ahubwo hose rende wirebe nanje nirebe tuvuga tuti mbese twewe ko natwara ejo bubaye ejo turaja mu ijuru naho ibyo gusenga hari igihe wavuga yaba ari ku munwa wabonaga wenda ari kubijamo yagera ku ruhande agatatira rero Imana nawe nibo babiziranye mvunja aho ntacyo nabivugaho mbese wowe ntago ujya upfa kwemera tu Imana na Magufuli nibo babiziranye aho njewe ntabwo abantu b'ubu biyoberanye ngo bari gusenga ntabwo njewe ndi kumva neza abantu bari none sisere ubu uvugishije ukuri nkawe serene itorero ryacu ukuntu ryari rifite umwuka wera tukava mu yandi madini tukarizamo hariho n'abavugaga ngo umuntu ngo yajya arasohoka agashinga irye dini aramaze burya biriya byose byaterwaga n'imiyoborere mibi hari igihe umuntu yavaga muri ADEPR akajya gusinga idini bitewe n'uko ari kubona umurongo ryari rigenderaga aho uri gutatira ubwo rero aho nta wamucira urubanza yaramaze bivuze ngo rero yakuwa sereni madamu bose ibintu by'imana mwe kuza murakina nabyo hari abavugaga imana ku munwa gusa hari nabyo byabindi nkubwira ngo guhanura dore nawe nkubonaga wahamagaye abantu bari kuri televiziyo bari kuvuga ngo ni amabombe na kate usa na miyaya biriya nawe nabyo ndi kubivugaho nyine biri ibintu by'imana ni ukubyitondera Magufuli wacu perezida wa Tanzania igihugu cy'igituranyi aragiye kandi mani niyimujanye igisigaye ni ugusengera ubugingo bwacu twe dusigaye kuko kuba uri umuvugabutumwa wakati usa na bombe zo bakavuga ngo wazanye umugabo w'abandi ibyo nabyo ntawamenya ibyo ari byo ubwo rero muri make uyu muyobozi yari umuyobozi mwiza ariko ntabyera ngo de ngira ngo wajyaga urumva ko muri Tanzania hari abandi benshi batamushyigikiye urebye ntawabitindaho Imana niyiziranye rero na Magufuli iyo yamujyanye ariko hari umuyobozi mwiza kandi niba uko yabivugaga kuko yasengaga Imana imwakire mu bayo amena urakoze cyane ako kantu usorejeho ni keza reka dukomeze ikiganiro cyacu ukomeze udukurikire kandi ndagushimiye kuba ubumpamagaye ariko urankundaga nawe ndagukunda nkunda ko utanga ibitekerezo byumutse urakoze rwose kandi nawe ni benshi badatinyuka kuvugira kuri televiziyo rega Adriane buriya kubona umuntu utanga ibitekerezo ni gake cyane ujye urabareka icyo ngusabye Serene ni ukuvuga itoro ryacu rya ADEPR neza abanyarwanda bakirisitu ba ADEPR bakeneye urumva bakeneye kumenya itorero rya ADEPR neza n'ibikorwa rifite bansengero z'amataje zo muhita no inuzaza guzifotora umwereka abakirisitu ati dore aho tugeze ni heza sawa urakoze cyane Adriane urakoze sawa urakoze cyane umunsi mwiza ya Adriane arakoze wumvishije ibitekerezo byinshi aduhashye ese hari icyo ubitangazaho cyangwa se ubivugaho hanyuma tukagana ku musozo
waya makuru yacu y'uyu munsi. Hari aho yavuze aravuga ngo ntabwo abayobozi bagiye kubura bagiye kwirukanwa muri mwitorero baraza kuba abakristo, ariko ntabwo yakomozaga ku kijyanye n'imibereho yabo. Wenda nibyo birashoboka ko pastor yakurwa ko yari umushumba wa Paruwasi, noneho aho bigeze agahita aba umuyobozi uyoboye uwo mudugudu. Ariko nanone yirengagije ko hari pastor n'ubundi wari usanzwe ari kuri uwo mudugudu. Uwo na ubwo biraza gusaba ko hari ahandi bamujyana, cyangwa se biraza gusaba ko akurwa mu nshingano simbizi, cyangwa wenda inshingano zishobora kugabanuka, ashobora kuba umukristo nk'abandi nyine nk'uko byagiye biba. None se aba bari abayobozi b'itorero ry'akarere, haruza ahantu bari, haruza ahantu baherereye. Birashoboka ko waba umukristo nibyo, ariko nanone ubuzima bwo bizaba bigoye. Ikindi kandi ikindi yaravuze ni biriya yavugaga ngo masekurume ni iki, ntabwo izi mpinduka zaje kubera ibyo ngibyo. Impinduka zaje kurebera hamwe mu iterambere ry'itorero. Wenda hari ababihuza n'ubwo buhanuzi simbizi, ariko ntabwo njye mbibonera muri ubwo buryo bw'ubwo buhanuzi, kuko ntabwo burya akenshi uvuga gutya, ariko wenda habaye ikintu kidasanzwe bakuweho kubera impamvu runaka bakuyeho, kubera wenda ni hari ibyaha, hari amakosa bakoze birangira babakuyeho. Ariko ahangaha ntabwo ariyo mpamvu, ni mu rwego rwo kwagura imirimo ndetse no kwagura iterambere ry'itorero. Ya ukaba rero uvuga ko n'ubundi dukwiye gutekereza ko hari imibereho yabo bantu batandukanye nayo ishobora kugira ikibazo, bakaba bagira ikibazo. Murakoze cyane rero, reka dusoze amakuru yacu y'uyu munsi. Imana ibahe umugisha abakomeje kudukurikirana, kandi abakurikiranye ibi biganiro turagira ngo dusoze dusoza tubashimira, tubasaba kugira ngo mujye mukomeza mukurikirane amakuru yacu atandukanye tuzajya tubagezaho kuri iyi gahunda. Ni gahunda yari iriho, ariko kubera ibintu byaguma mu rugo kudakora cyane, kugira bigenda bitandukana, amakuru akagenda ataboneka ku gihe nk'uko bikwiriye. Ariko ni gahunda ubwo ibintu bitangiye kujya mu buryo tugiye gukosora. Rero turabashimiye abadukurikiranaga, turabashimiye abari bari kumwe natwe. Ndagira ngo Imana ibahe umugisha, kandi nshimira n'uyu munyamakuru twari turi kumwe. Imana umugisha. Urakoze cyane, kandi nawe Imana iguhe umugisha. Twabanye neza, ntekereza ko tugiye kubimenya gufatanya ku bikorwa bigiye bitandukanye, cyane cyane mu makuru. Murakoze cyane. Bye bye. Ciao ciao.